3 in 1 Spy 2 ni yo genge. Sinitere cyangwa umutima umenetse shyiraho kofi nkunywera kofi nagutera ikofi kubera ikofi nakugira nk'ifiri mu gifuniko ikumuhari iminsi yambyare serume nago nuje ndeba kusayi sakibitse mba nk'igisare mbyuka kare kare nk'umusirikare nkajya guhiga inoti yo kurenkerara inganji ya kure mwe nimumaze kabiri muvuga indimi z'amasiri mwigiza amagi yacana imbiriti umushaka izi bici dukoma ikofi zikora amagi n'amashitani ni muzika ari ndozi iri fungo dupesa izi bici tuzita amahani duhaye imitezi zatubyara izi biti zikaduhaye iti nubwo benshi bafata nka free ariko insinzi isaba byishimo izi ngoma dukora mwanga izi nyisho tubaha mwanga ngo muzirikane mukanga muzabibona muri nyakanga ahazamuka haranamanuka turi win team nka spy tutuzakora paka dukore dukimaka kugeza ibiti zambutse imipaka zizenguruka afurika zitagira imipaka zibidusaba hama dukoresha power ayiti yazo uwiteka nizo zidufasha urakataje nakusubira inyuma hard work ino da setting igor turaje tubahize ingoma turaje tubaho ukuri turaje tubaho ubutumwa turaje tubaho ibyo mwabuze muri iyi njyana kwaje natwe twaje kwaje nk'uko namwe mwaje kwaje natwe twaje kwaje nk'uko abandi baje kwaje even your request natwe twaje kwaje nk'uko mwese mwaje kwaje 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 nk'uko abandi baje kwaje izi nzozi zatugize abasazi zidukaraga amahindi tuba nk'ibisare tuba turyamye tukarota inzozi gacya tugakora cyane ngo tuzikabye dore hano mu murwa dora ziri mu kazi n'ibidusaba kwigira akazi ngo gafatwe ishuti muze tujyana abanzi basigare twubakura urukuta rutanyeganyazwa ko BA Sylvain no gucagura abo tujyana guhiga izihita bikomeye kurusha guhiga itere dore abafite uburyo nibo batwiryaho ngo tuba turirimba nk'ababuze ibiryo ntibazi ko dufite impano zo kuririmba ikinyarwanda bakacyumva nk'icyongereza noneho tuzanye n'imbyino zabuze ngo abarizo zikorera abafana imiti reka dukore itima imitima y'abafana tuyifate bugwate menya neza abo turi kumwe batazatubera imbwa tukabiganya kumoka kinga neza abo turi kumwe batazatubera tayiga tukabera rabiti bakatumira abagabo binda zicibi pesa amakote na duke dufite baratuyongobeza abakuru muri twe bagezeyo umufungo wawo mena kubisi n'iki byamagwede tuba tubona badashaka kudufasha gusa umwe twabariye kudeta bazapfushe babipowe kuko izi hiti nizitangwa na baso gusa bamwe muri bo nibaro rumodo gusa ndi hagati y'abanzi nk'amenyo n'ururimi nabo turi kumwe shaka inyungu batatanze igishoro gusa reka mbarabure nk'abakapo imbaraga mufite muzishore mu byunguka gusa izo nkundo zanyu zirasetsa mugena imbere ababibi mukisetsa mukabatera imiti wo mamusetsa ngo baraseka amasaro agaseseka babasereza muri bagenzi bo bagira bati niyo mubariye koro barabakupa mba mumeze nka foka zikukirwa cya Iziland iyi ni haso nk'umusani iyi ni haso nk'umusani reka ndabure sinici basi niciwe umuhungu wagutwaye ubusugi yagukopye indaza gutwara ubusugi none inzira karengane ku munsi w'ubukwe ngo itange inka yose hard work ino da setting igor turaje tubahize ingoma turaje tubaho ukuri turaje tubaho ubutumwa turaje tubaho ibyo mwabuze muri iyi njyana kwaje natwe twaje kwaje nk'uko namwe mwaje kwaje natwe twaje kwaje nk'uko abandi baje kwaje even your request natwe twaje kwaje nk'uko mwese mwaje kwaje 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 nk'uko abandi baje kwaje eh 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 Bobby eh Sylvain umusaza